bakunzi bahora ho life turabashuje nanone tugarutse kubabwira uburyo tugomba kubaho muri no minsi muri no minsi hari ibintu bitatu tugomba gukora ikintu cy'ambere tugomba kwiyitaho tugomba kurya neza tugomba kurya cyane cyane ibikomoka ku bimera imbuto imboga tukanywa ibyayi bikomoka ku bimera tukanywa amazi meza icyo ni kimwe kurya neza ibyubaka umubiri birinda ndwara ibitera mbaraga cyane cyane tukibanda ku bantu bakuru ko tugomba kuryamo imbuto imboga kubana kubakuru ku bantu bose tugomba kunywa amazi meza ikindi kandi tugomba gukora imyitozo ngororamubiri gukora siporo cyangwa imyitozo ngororamubiri si ngombwa gukora ibintu bikugoye udashoboye ni ngombwa kugerageza ibintu dushoboye ibintu dushoboye harimo gukora imyitozo ngororamubiri kugenda ku maguru walking ushobora no kubikora aho uri like walking you can walk you can warm up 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 ugashyuha iyo umubiri umaze gushyuha nibura ukabikora mu gihe cy'iminota 30 iminota 30 ushobora gukora muvoma ushobora gukora warm up ugenda ugaruka ushobora kugenda ugaruka ushobora gusimbuka ushobora gukora utuntu dutuma umubiri wawe ushyuha mu gihe umubiri ushyushye ushobora gusimbuka umugozi ukabiricyuya iyo maze kubiricyuya mu gihe cy'iminota nibura nka 30 ukora cooling down uraruhuka iyo uruhutsemo ukora utu exercise twiza two gustretchinga kurambura kurambura amaboko kurambura amaguru kurambura ijosi ugomba kwibukamo gukora siporo nyuma mu kuruhuka nyuma ya siporo umuntu akora icyo bita breathing exercise mu gihe cy'icyorezo kibasira inzira z'ubuhumekero nka COVID-19 ni byiza kwibuka gukora imyitozo ngororamubiri ariko tukibuka no gukora umwitozo utuma duhumeka neza bawita breathing exercise guhumeka tukora exercise dukora icyo bita deep breathing exercise ni gute wakora uwo mwitozo wo guhumeka winjiza umwuka mwinshi mu bihaha ukawusohora ese bimaze iki kwinjiza umwuka mwinshi uwunyuje mu mazuru ukinjira mu bihaha ukaza kuwusohora mu kanwa bifite akamaro gakomeye cyane ko gutuma ibihaha bikora neza bituma udufuka two mu bihaha dushinzwe kubika umwuka twuzura umwuka tukabasha gusohora kandi umwuka wari urimo ushaje bigabanyiriza umubiri ibyago by'uko bakteri cyangwa microbe zera virus za coronavirus n'izindi zitandukanye n'izindi microbe zishobora kwinjira mu nzira z'ubuhumekero bizigabanyiriza ibyago byo gutinda mo bikatugabanyiriza ibyago byo guhitanwa n'icyo cyorezo bifasha ibihaha gukomeza gukora neza byongerera umubiri kubona umwuka mwiza wa oxygene bituma kandi biturinda kugira ngo ibihaha byacu bibabare bihungabane bitakaza ubushobozi bwabyo bebigenza bate rero ni gute wahumeka ukora icyo bita deep breathing exercise iyo mwitozo bawukora gute umwitozo wo guhumeka ukorwa winjiza umwuka mwinshi mu mazuru ukamara kanya gatoya ukawusohora mu kanwa urugero ushyiramo kanya gatoya ukongera ngera iyo bikoze inshuro eshatu ushobora gukomeza ugakora utundi du siporo utundi twa exercice physique nyuma ukaza kongera nanone nibura ukabikora nk'inshuro nk'eshanu esheshatu inshuro icumi muri cya gihe wari uri gukora siporo ni muri mu gihe cya siporo y'iminota 30 ushobora gukora mu mwitozo wo guhumeka nibura inshuro icumi bigafasha ibihaha byawe gukora neza bigafasha ibihaha byawe kwinjiza umwuka mwiza bigafasha umubiri n'amaraso ubwonko kubona umwuka mwiza wa oxygene uyu mwuka mwiza wa oxygene dufitiye akamaro gakomeye cyane dore ko utuma ibice byose bikora neza utuma ubwonko bukora neza bikarinda ubwonko kunanirwa cyane ufasha kandi ibice bindi by'umubiri uturemangingo tw'umubiri gukora neza ariko byongeye igikomeye kurushaho niko gukora uriya mwitozo wo guhumeka bifasha ibihaha bifasha alveoli twa dufuka tw'ibihaha gukora neza bityo bikarinda igihaha kurwara bikarinda igihaha kubika umwanda mwinshi bikarinda igihaha guhungabana no kwangirika deep breathing exercise rero ni nziza buri muntu wese arayikeneye ushobora no kuyikora mu bundi buryo turi bubereke kuri tapi bifasha cyane kandi bikagira cyane umubiri bigatuma wa mwuka winjira ukagera muri low lobes cyangwa muri bya bice by'igihaha byo hasi ku buryo igihaha kigumye gukora neza
ni ngombwa kubikora muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 cyane kugira ngo twirinde za ndwara twirinde indwara ndetse dushobore no guhangana nayo ni na byiza kubikoresha umurwayi ufite ubwo burwayi bwa COVID-19 kugira ngo igihake kibashe gukora ventilation gishobore kwinjiza umwuka mwiza ni ngombwa ku bantu bose bafite indwara zo mu buhumekero ku bantu bafite uburwayi nk'inkorora gripe asima bronchite n'izindi ndwara TB n'izindi ni ngombwa kubikora kugira ngo dufashe ibihaha gukora neza ariko twibuka yuko mu gihe turi gukorana n'umuntu waba afite ubwandu ugomba kubimwigishiriza kure and distance mwirinda kwanduzanya twirinda gukoranaho kandi twirinda kwitsamura tukitsamurira mu bantu benshi tugomba kwambara agapfukamunwa neza tugomba gukaraba intoki nk'uko bisanzwe tugomba kubahiriza amabwiriza yose yo kwirinda COVID-19 kuko iki cyorezo ni cyorezo kibi ni cyorezo cyandura no uburwayi bwandura no uburwayi uva ku muntu umwe ukaba bwagira ku bantu benshi mu gihe kimwe rero tutirinze tudafashe ingamba icyo gihe cyatuzahaza ariko ikiruta byose niko twubahiriza ingamba ariko tukamenya no kwiyitaho tukamenya gukora imyitozo ngororamubiri ikwiye tukamenya kuruhuka uko bigomba tukamenya kurya neza tukirinda kugira ubwoba nta mpamvu yo kugira ubwoba cyane ngo umuntu apanike kuko ubwoba bwinshi nabwo bugabanya ubudahangarwa bw'umubiri wacu kugira ubwoba cyane si ngombwa si ntacyo byatumarira icyo dukeneye ni ukumenya amakuru icyo dukeneye ni ukwirinda icyo dukeneye ni ugukora cyane ni ugukora ibyo umubiri wacu ukeneye icyo dukeneye ni ukuruhuka icyo dukeneye kandi ni uguhana amakuru tukubahiriza gahunda zose zo kwirinda COVID-19 kandi ntimwibagirwe yuko mu buryo bwo kwirinda COVID-19 ari byiza gukoresha bimwe mu byayi bikomoka ku bimera harimo nk'iki kibita pine pollen dore yuko ari ingenzi gitanga intungamubiri z'ingenzi zizamura ubudahangarwa bw'umubiri kikongera gukora neza ku bice bitandukanye by'umubiri birimo zanzira z'ubuhumekero harimo inzira z'ubuhumekero zo hejuru mu mazuru mu bihaha mu nzira za trachea n'ahandi ikindi niko ubwayo iringaniza igipimo cy'imisemburo ibiri mu mubiri w'umuntu kigakura imyanda mu mubiri mu gihe wakoze ya myitozo ngororamubiri mu gihe wakoze wa mwitozo wo guhumeka ugakoresha pine pollen bituma umubiri wawe uyitugira imbaraga bigatuma umubiri wawe ubasha gukora neza bikakurinda ibyago by'indwara zitandukanye ndetse bikagufasha kuzitsinda no kuzihashya kandi twababwiyemo ko tugomba gukoresha propolis plus iyi propolis utayifite cyangwa ukeneye cyane wakwihangana ugagura ubuki ubuki kiko kimwe kirahagije kugikoresha mu mazi ashyushye byaba byiza waba ufite nk'indimu cyangwa se orange umutobe wayo ukavanga muri amazi ugashyiramo ubuki kiko kimwe ukayikoresha ku munsi bifasha umubiri wawe kuzamura ubudahangarwa kandi bigafasha muri ya nzira y'ubumekero gukuramo ya myanda no gukuramo za bakteri tubibutsa ko gukoresha garlic oil ni nziza cyane gukoresha utunini tubiri ku munsi mu gihe ubikoresheje niyo waba ufite ubugandu niyo waba ufite ubundi burwayi bituma umubiri wawe ugira imbaraga bityo bikagufasha guhangana na ya ndwara ubudahangarwa bwawe bukagufasha kuyitsinda ni byiza kandi ko gukora imyitozo ngororamubiri nibura tugomba kubikora inshuro zitari munsi y'eshatu mu cyumweru ubishoboye uyu munsi ku bantu bari mu rugo nibura buri munsi ugakora iminota 30 kuzamura wamara kumenyera isaha ubundi ugafata akanya mu gitondo hagati ya saa tatu n'igice cyangwa saa yine na saa tanu ukota akazuba kugira ngo umubiri wawe ubashe gutuma ubona vitamine D dore ko nayo ari ingenzi cyane mu gutuma amagufa yacu akora neza afata ya calcium kandi tugafata ifunguro riboneye birahagije ko ku munsi rimwe mu minsi ibiri ushobora gukoresha igi urenza amagi atatu mu cyumweru ukarya igi ritogosheje ukarya imbuto ukarya imboga ugakora imyitozo ngororamubiri ukaruhuka ubundi tushobora guhangana na cya cyorezo tukagitsinda mu gihe turi kubahiriza n'izindi ngamba zo kwirinda COVID-19 nk'uko zisobanurwa nk'uko tuzizi twese tugiye kubereka ubundi buryo bwo guhumeka cyangwa bwa mwitozo wo guhumeka breathing exercise uramanuka ukegeranya amaboko yawe ugashyira umutwe hagati y'amaboko ukinjiza umwuka mwinshi mu mazuru ukawusohorera mu kanwa ubigenza ute urinjiza umwuka mwinshi ubikora gutya
Ladies and gentlemen, kwinjiza umwuka mwinshi mu mazuru ukawusora mu kanwa ufite akamaro gakomeye cyane. Iyo winjije uragenda ukagera mu bice by'ibihaha, ukagera umuntu agira ibihaha bibiri, ikiburyo n'ikibumoso. Wa mwuka ushobora kugera mu bice bitandukanye by'ibihaha, kugera kuri lobile cyangwa za lobas zo hasi, bya bice by'igihaha byo hasi, ukinjira mu dufuka tw'ibihaha twita alveol, tugafata umwuka mwiza, hanyuma umwuka mubi ukabasha kuwusohora nanone kandi mu kanwa. Ha handi dusohora gaze carbonique, kuko ya gaze carbonique aba ari umwuka wanduye ugomba gusohoka. Ya oxygene winjije mu mazuru, wa mwuka mwiza winjije mu mazuru, uragenda ukagera mu bihaha, ibihaha bigashobora kubonamo oxygene cyangwa se oxygene ari wo mwuka mwiza umubiri ubukeneye gukoresha, ukawujyana ku bice bitandukanye by'umubiri, umubiri ukabasha kubikoresha neza. Tubibutsa yuko icyorezo cya COVID-19 kibasira inzira y'ubuhumekero kikangiza ibihaha. Mu gihe rero uri gukora iriya myitozo ngororamubiri, bifasha ibihaha byawe gukora neza, bikabifasha gusohora umwuka mubi, bikawufasha kwaguka, bikawufasha gukora icyo bita ventilation, bigatuma bitaba collapsed cyangwa bigatuma bidapfa cyangwa byangirike. Rero gukora imyitozo ngororamubiri ni byiza, ariko tibagiwemo no gukora umwitozo wo guhumeka wa deep breathing exercise. Na ubabwiye twunamye bifasha wa mwuka kwinjira ukagera mu bice byose by'ibihaha, bityo bigafasha umubiri wawe kubona umwuka. Ariko ushobora no kubikora uhagaze cyangwa wicaye, nkuko nari nabiberetse bakora deep breathing exercise. Urabanza ugatuza, ukabasha kwinjiza umwuka mwinshi mu mazuru ugira ngo ubikora wirinda kuzamura intugu, kandi ukirinda gukora sagging, ukirinda gukoresha mu mihogo gusa, ahubwo ukagerageza kwinjiza umwuka mu mazuru ukamanuka rwose ukagera mu bihaha. Mu gihe ubikoze neza inshuro hagati y'eshatu n'icumi kuri seance yawe y'iminota 30, ni byiza cyane, ni ingenzi cyane, ni ingenzi mu kuturinda indwara no guhangana n'indwara zo mu nzira y'ubuhumekero. Ariko kandi binaruhura umubiri, bigatuma umubiri wawe umera neza, bigatuma ubona umwuka mwiza wa oxygen. Murakoze cyane, ubuzima bwiza nicyo gishoro. Mudukurikire kuri Horaho Life Channel, munaduhamagare kuri 0788689813, mushobora no kudusura kwa Rubangura muri etaje ya 3 umuryango 302. Murakoze.